mbese mwaramutse igitondo cyiza. Reka dushime Imana yongeye gutanga amahirwe ku bana bayo bageze muri uno munsi wundi, amahirwe bagize adasanzwe nk'uko murambivuga. Ni ukuri Imana ihabwa icyubahiro. Iyo tubonye umunsi nk'uyu musake nayo babwiye kiba ari ikintu gikomeye cyane, kuko ni amahirwe tuba tugize yo kuba twagira ibyo duhindura ku mateka yacu y'uyu munsi yatambutse. Bishobora kuba byiza cyakora cyangwa bikaba bibi. Bishobora kuba mu buntu bw'Imana cyangwa tukabwinjiramo. Bishobora gukomeza urugendo rwo kwezwa cyangwa umunsi umwe tukaruvamo. Niyo mpamvu muze ngo nita tubona umunsi uje iyo twitonda ibyo tugomba gukoramo, kuko hagiye habaho kugeragezwa kw'igihe cyinshi cyane. Umunsi abanyarwanda bavuze ko ngo iminsi ngura myinshi igahimwa n'umwe. Iyo turimo twiga ibya Yuda tubona ukuntu Yuda yagiye atera intambwe buhoro buhoro, imyumvire imuzamukamo umunsi umwe umunsi undi, bigeraho umunsi wa nyuma birarangira ahitamo gusohoka asiga abigishwa ba Yesu mu gicuku cy'ibishyimbo. Arasohoka aragenda arabasiga. Ku munsi wa nyuma nyine umunsi wabaye umwe, ibya Yuda birasobanuka, ibyari bimurimo biruzura neza. Yewe twabonye ko na Sofera ari uko byamugendekeye, ngo yatangiye igihe kirekire akoresha inama abamarayika, umwuka mubi w'ubwibone wo kwishyira hejuru, wo kwivumbura umugaragaramo. Ntabwo waje uwo munsi ngo ahite yivumbura, ahubwo buhoro buhoro. Rero muri icyo gihe cyose yari afite amahirwe y'uko umunsi wariraga ukongera ugacya. Uko umunsi uje yari afite igihe cyo kuba yakisubiraho, ibitekerezo byanduye bikava muri we akajya ku murongo w'abandi. Ariko byaranze, iminsi bamwishimwa n'umwe, birangira byose bivumbutse bijya hanze, intambara iraba mu ijuru, aracirwa. Ntabwo nzi amahirwe ugize y'uyu munsi icyo uri buyakoreshe, sinzi uyu munsi icyo uri bumaze, ariko kadushima Imana yuko utanze. Kadushima Imana yuko utanze, mpamya nashimye ko ari andi mahirwe tugize. N'andi mahirwe tugize, sinzi icyo uyu munsi uri gukoresha. Nyamara mu nama z'ibito banditse ngo uko umunsi uje niko ikirere kibitandukanye n'Imana kirushaho kugenda kiba kinini cyane, niko umwanya wacu wo kwegera Imana ugenda ugabanuka. Niko umugisha w'Imana yanditse. Sinzi rero uko byameze, natwe kwegera igihe cy'imperuka, igihe cyo gusanganira umwami wacu, uko bukeye bukira akari ko tugenda duhunga ibyo akora. Nabasuhuzaga mbifuriza igitondo cyiza. Ni wa mwanya wacu w'ibyigisho bya mu gitondo tugenda dukurikirana, aho dufite ibyigisho bifite insanganyamatsiko ngo kwihana ibyaha no kubabarirwa ibyaha. Tumaze kurebana ibyigisho byinshi, nanjye nawe nzi umubare wabyo kuri iyi ngingo, ariko nta wundi mugambi dufite. ni uko ubwoko bw'Imana bugomba gusobanukirwa ibintu biri mu ijambo ryayo. Ntabwo turi abahanga cyane bo kubisobanura, ahubwo ni uko dufite isezerano riri mu myandiko ryera yuko Mwuka Wera azaba umuyobozi. Mwuka Wera ni umuyobozi, niwe twiringiye abasobanura ukuri kose. Kino gitondo rero tugiye kureba icyigisho nacyo kirakomeye cyane, ndetse gishobora guteza impaka nyinshi kurenza icyakibanjirije cy'urusaku rwo mu gicuku. Icy'uyu munsi kiravuga ngo icyo usabwa nicyo kikureba. Icyo usabwa nicyo kikureba. Ahangaha bize kumvikana neza kuko ni Ikinyarwanda navuze. Icyo usabwa nicyo kikureba. Iyo mu rugo hari abana, usanga kenshi buri wese afite inshingano z'ibyo agomba gukora. Z'ibyo agomba gukora, undi akaba afite ibyo agomba gukora. Umwe akaba arakora uyu murimo, undi arakora uyu nguyu, undi arakora uyu nguyu. Ibi bitandukanye na kino cyigisho, kuko mu rugo hari igihe bahaye inshingano zimunanira, bikaba ngombwa ko mugenzi we azimufasha, ntubijyana aho ngaho. Ariko no hari icyo usabwa. Nabahaye amagambo ubushize n'abasomyi bavuga ngo ikintu cyose Imana yashyize mu ijambo ry'Imana yari izi uburyo rukumbi bumwe kizagirira umuntu umunyabyaha umumaro, kikabasha kumwegereza Imana mu buryo bwuzuye. Ikintu cyose kiri mu ijambo ry'Imana, umurongo wose uri mu ijambo ry'Imana, amateka yose yanditse mu ijambo ry'Imana, Imana yemeye ko ajyamo, kuko azi ko hari intambwe ashobora guteza umunyabyaha ava mu byaha asanga Imana.
n'ubu uwo murongo utakugira umumaro hari undi uwo murongo wafasha, hari undi uwo murongo wakenera. niyo mpamvu mu rwa kabiri rwa Timoteyo 3:6 bavuga ngo ibyanditswe byera byose, ubwo ni ukuva mu itangiriro mbere na mbere kugeza mu byahishuwe. Amena. aho ijambo tuza Bibiliya rivuga aya magambo yose ari aho hagati afite umumaro yo kuba yagira icyo yamarira umunyabyaha kugira ngo ahinduke umukiranutsi. aya magambo aramutse yitondewe, ijambo ryose mu Bibiliya rifite umumaro wo kuba hari icyo ryahindura ku munyabyaha akaba umukiranutsi. uyu munsi rero tugiye kureba amagambo avuga ngo icyo usabwa ni iki kureba. icyo usabwa ahangaha ni ikihe? icyo usabwa ni iki kureba. ndetse Pawulo we igihe yabwiraga Timoteyo yaranditse ngo ntuzabe nyirakazitereyemo. hari ukuba wabona ibintu bigupfa mu rugo, mu rugo turacyari mu rugo mu bintu bisanzwe, ukabona imirimo bashinze mugenzi wawe irimo irangirika ukajya kumufasha, birashoboka. ariko noneho ngo ntuzabe nyirakazitereyemo. hari igihe bititwa ubufasha ahubwo bikaba nyirakazitereyemo. sinzi biracyagoye cyane ku Kinyarwanda, mfite n'igikeya cyane kubisobanura. reka rero mbyihorere, ijambo ry'Imana ryo bisobanura. reka duhere mu ijambo ry'Imana tubireba. tugiye mu kubara, turajya mu kubara igice cya 4. icyo usabwa ni iki kureba mu kubara igice cya 4. reka ariho duhera. ni igice kinini cyane tuzasoma cyose, ahubwo muraza kumva umugambi wacyo. mu kubara igice cya 4 hari ibintu Imana itigeze yemera, itazanemera ko hagira igisuzugurwa mu mategeko yayo. nayo babwiye ndetse Serikisi yavuze ko yanga itegeko ryayo rimwe risuzugurwe, aho itegeko ryayo rimwe riveho cyangwa rikorerwa ubugirangingo n'abana b'abantu, aho yanga itegeko ry'Imana rimwe mu mategeko yatanzwe habeho ubugorangingo bwayo, isi n'ijuru yabyavaho. niko Yesu yavuze. mwibuke ko aya mategeko y'Imana ukomeze uko yanditse asobanuye imico y'Imana. gahunda Imana yashyize muri Bibiliya ni Imana ubwayo iri muri Bibiliya yivugiye. bityo kugira ngo hagire ikintu kimwe gihinduka, kugira ngo hagire ubugorangingo bukiriho, isi n'ijuru byavaho, Imana ikarema ibindi bibasha kumvira amategeko yabyo. igihe Yohana Umubatiza we yigishaga, Yohana Umubatiza yarigishije ngo nimukibwire cyangwa ngo mwirate cyangwa ngo mwikeze ngo turi abana ba Aburahamu, abasezeranywe igihugu cy'isezerano. Imana ifite ubushobozi bwo kuba yarema abandi bana ba Aburahamu muri aya mabuye abicaye iruhande, muri aya mabuye abazengurutse. ndetse arababwira ngo nimwitonde cyane kuko ubu tuvugana intore zigizwe ku gishyitsi. igihe kirageze cy'uko abahawe amahirwe, abagiriwe ubuntu bakabwanga, bagiye kubwakwa bigahabwa abandi biteguye. ndetse mu ntore igizwe igitsi. ibi yabibabwiraga abwira abafarisayo n'abatambyi bari barahawe gahunda yo kwamamaza ubutumwa bwiza, ariyo nshingano bahawe, ariyo nshingano ibareba, ntibayikurikize. intorezo yari igeze ku giti, kuko iki gihe Yesu yari atangiye, noneho Yesu yari agiye kuza. ni Yohana bivugaga, yari azi ko Yesu igihe azaza ibintu bitazakomeza ngo uko nguko, atazarebera icyo kibi cyari cyarinjiye aho abafarisayo, abatambyi, ubwoko bwari bwarahaye kubwiriza ubutumwa bwari bwarabivuyemo, bwarahindutse ubunyapolitike. arabwira uyu mwami w'abami naza rwose uko bisa kose azatoranya abandi, kandi uko niko yabigenje, yatoranyije izindi ntumwa. inshingano barazakwa uko umurimo bari bagenewe bari barabutaye. mu gice cya 4 rero, igice cya 4 cyo kubara numbers, igice cya 4 cyo kubara, hari igitekerezo ntibuze gusoma ariko n'ubu ngisome kuko nisomye cyose cyarangira n'inota cyangaha kuri mikoro. igice cya 4 cyo kubara hari umutwe uvuga ngo Abalewi babarwa imirimo yabo isobanurwa. Abalewi babarwa imirimo yabo isobanurwa. rero cyane babwira ngo Imana yateguye gahunda mu ijambo ryayo, yo idakeneye ko
idakeneye ivugurura, idakeneye ubugororangingo. Uko Imana yateguye ijambo ryayo nuko birahagije. Ndaza mbibasomere no mu mwuka w'ubuhanuzi, birahagije. Nta kindi cyo ku ruhande gikwiye gushakwa ngo cyomekweho cyangwa ngo kigabanyweho kuko ngo Imana yibeshye. Oya, nuko Imana yabiteguye. Rero igihe haremwaga ubuturo bwera, mwihe ko ubuturo bwera bwari buremwe nk'igishushanyo cy'ibibera mu ijuru, cy'inama y'agakiza, cy'ubwicyo umunyabyaha akwiye gukira, cy'imirimo ikwiye gukorwa buri munsi, ishushanya ikwiye kubera mu mutima w'umuntu, ishushanya ibera mu ijuru. Iki gishushanyo cyari kiremwe ngo kizabe forumire ituma umunyabyaha akitegereza byanze bikunze, kikarangira kimushohoje ku bwami bw'Imana. Tuzabyiga, ariko mu cyama cyabyo mwibuke yuko igishushanyo cyagombaga kuremwa gihereye ahera cyane. Ahagomba kuremwa isanduku irimo ibihamya, irimo isezerano. Twabonye ko ikintu cya mbere kirimo hagati, kirimo hasi indani, cyari nk'umutima wayo, yari amategeko 10 y'Imana. Muri iyi sanduku harimo amasezerano y'Imana, harimo amategeko, harimo kamere y'Imana. Iyo sanduku, ubwo iryo hema ryagombaga kuremwa rihereye ahera cyane. Bava ahera cyane bakaza bakarema ahera, bamara kurema ahera bakarema hanze. Ubwo bwari uburyo inzego zizagenda zimanuka kugira ngo umunyabyaha agerweho, ni ukuvuga ngo ugiye ahera cyane biza bigera hanze. Rero aha hantu Imana niyo yonyine yari izi uburyo ibintu bikwiye kugenda kugira ngo umunyabyaha abashe kuva hanze, yinjire mu rugo, yinjire ahera cyane, birangire agize imico nk'iy'Imana. Kuko umuntu wageze ahera cyane byanze bikunze akwiye kuvanwaho urubanza, umwaka urangiye, ibyaha bikababarirwa bigashyirwa ku mwanzi Satani. Tuzabyiga ibyo birakomeye, tuzabyiga ikindi gihe. Abalewi babarurwa, imirimo yabo isobanurwa. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, bara umubare w'abakohati ubarobanuye. Nivuga abakohati, abageshomu, abarera, ndabibutsa ko ni abana ba Lewi, ni imiryango yakomoka kuri Lewi. Lewi yabyaye abana 3 namubyibuka. Lewi yabyaye 3, yabyaye abo bita abakohati, abakohati ndetse yabyaye Kohati, ndetse abyara n'undi bita yego, abyara n'undi bita Gerishoni, abyara n'undi bita Gerishoni. Ubwo ni Kohati, Gerishoni, kugira ngo muze kubyumva neza ikintu kitabasiga. Ndetse abyara n'undi bita yego Abamerari. Ni 3, hari Kohati, Gerishoni na Merari. Aba nibo bana ba Lewi. Noneho mwibuke yuko mu Bisirayeli imiryango 12 yose, namubyibuka, Imana yemeye gutoranya mu muryango umwe wonyine ngo abe ariyo ikora mu buturo bwera, ikora imirimo mu buturo bwera kuva ku gikabiro kugera ahera cyane. Tukujyana mu Bisirayeli 12, imiryango 12, Imana yatoye mu muryango umwe gusa aba ari wishinga imirimo yo mu buturo bwera. Akakano kumve uko ndaza kuzasoma mu buturo bwera. Ubuturo bwera bwarebaga abantu bose, bwarebaga inyoko muntu yose, bwarebaga umuryango wa Isirayeli wose. Imana yatoye mu muryango umwe ngo ari wo ukora iyo mirimo. Isi ikintu cyundi kandi bansutiwe, ubuturo bwera bwose bwarebaga isi yose, bwari bufitiye akamaro isi yose. Imana itoranya umuryango umwe gusa, umuryango w'Abalewi ngo ari gukora iyo nshingano. Uyu muryango we nawe umaze gutoranywa, ntabwo uyu muryango wahawe uburenganzira ngo ugende winjiye mu buturo bwera icyo Kohati akoze, undi Merari nawe azakora iki ngiki na giki. Ahubwo uyu muryango w'abana 3 naho bahawe gahunda y'ibyo bagomba gukora, batagomba kurengaho. Nk'urugero, abakohati bari abadiyakoni mu buturo bwera.
abakohati bari abadiyakoni, bari abantu bashinzwe kumesa, guhanagura, guterura ibintu igihe bigize aho bigomba kujya. Noneho abagishoni bo bari abantu bashinzwe gukora ibintu cyane, bari abafundi n'ibintu byagize ikibazo ku rusengero, nibo bagomba kuzana ibiti, nibo bagomba kuzana ibingibi n'ibi, nibo bagomba kuboha imyenda, nibo bagomba kugira ute. noneho undi muryango nawo ukagira ibindi bintu ukora ariko byihariye ku buryo umwe muri bo iyo yataga inshingano akajya mu kazi katarake yarapfaga. Umva hano ukuntu banditse, ndetse ibyo aba ku murongo wa shaka kubasomera ahantu bavuze ngo bafashe abakohati batazajya bapfa. ndi kubona kwabona ko kino gice ndakwinginze cya 4 uze kugisoma cyane, ngo bagomba kwirinda kwinjira mu mirimo ya bagenzi babo kugira ngo badapfa. niko jambo ry'Imana ryavuze ngo abakohati bajye birinda ibingibi byango kuko bakora umurimo ukomeye, none bajye birinda ibingibi ngo badapfa. Reka rero twumve neza icyo ikigisho kigamije. Ibyo Imana yari yarasabye abakohati byaragaragaraga, byari byanditswe, ni ibyo ngibyo bagomba gukora. Ahangaha ni mu gakiza ka muntu, bitandukanye na bya bindi byo kuvuga ngo ndi kubona ibintu biri gupfa mu rugo, ndi kubona umuvandimwe ngateye ko yumva ibintu mu buryo busanzwe ngo ngiye kumufasha. Iby'Imana yateguriye abakohati byari ibyo ngibyo, abageshoni byari ibyo ngibyo, abamerari nabo byari ibyo. Nawe wemerewe kwivanga mu by'abandi. Katute tujyane n'amasaha tugende tujye mu rwa 2 rwa Samweli. Igihe cy'uwo munsi kirakomeye kumvikana, biraza kugorana, ariko nta n'icyo nakora ngo cyumvikane. Nyir'uruzabibu afite imbaraga ikomeye ya Mwuka Wera, isobanurira ubwoko bwayo icyo ijambo ryayo rivuga. Yego, hano ndagira ngo mwumve neza ukuntu ibintu byari bimeze. Ibintu Imana yarashyizeho, sisiteme Imana yarashyizeho ukuntu imirimo yo mu buturo bwera igomba kugenda. Nimwibuke ko nababwiye ngo ubuturo bwera bwari buri mu ijuru, bukwiye igishushanyo cyabwo ku isi, ariko kigomba no kwinjira mu mutima w'umuntu igishushanyo yango inama y'agakiza irushaho gusohora. Niyo mpamvu ibintu byaho bikwiye kwitonderwa. Ibintu byagira agakiza ka muntu, ibintu bijyanye no kuba umunyabyaha yakongera akabana n'Imana, agahura n'Imana, ni ibintu byo kwitonderwa. Reka mbivuge neruye, ni ibintu byo kwitonderwa. Abapasiteri barayiki, bakozi b'Imana, abana b'Imana, ni ibintu byo kwitonderwa. Pawulo yandikiraga Abakorinto ababwiye ngo hari abahawe impano yo guhanura, nibagira ute nibahanure. Abahawe yo kubwiriza nabo babwizanye umwete, abahawe yo kwigisha nabo bigishe, n'abahawe yo gusengera abarwayi nabo basenge. None abazihawe, abahawe izo mpano, abataragiye kuzigira mu mashuri, abatari kuzikoresha mu bundi buryo, abahawe izo mpano. Ndishima cyane kuko nzi ko abo twigana ari abanyabwenge. Iyo mvuze ijambo rya mbere bamenye ibikurikiraho. Mu gice cya 6 cy'igitabo cya 2 cya Samweli hari igitekerezo gikomeye cyane cy'ibintu byabaye bitera ubwoba. Intaho z'umunsi turatinda cyane. Mwumve, Dawidi agarura isanduku y'Imana mu rurembo. Muzi ko igihe cyageze isanduku y'Uwiteka, ubwo murabisoma tugiye kwigisha umunsi, ibavaho ijya mu banyamahanga, iranyagwa iragenda mu gihe cy'umwami Neza. Hari mu gihe cya Eli,
kubw'ubugome n'ubugoryi bw'abana ba Eli. Isanduku y'Uwiteka iranyagwa. Kwegenda kuva mu gihe cya Yesu kugeza mu gihe cya Dawidi haciyemo imyaka myinshi cyane. Mu gihe cya Samweli isanduku y'Uwiteka ntayihari. Mu gihe cya Sawuli isanduku y'Uwiteka ntirakagaruka aho yahoze. Noneho mu gihe cya Dawidi ukuboko kwaho Uwiteka bifuza yuko isanduku y'Uwiteka yagaruka aho yahoze iri. Ibihe birategurwa, isanduku iraza. Iyi sanduku n'ubundi bamwe twasomye ahandi habanje nibo bagombaga kuza bayikoreye. Hari harimo umugabo witwaga Ahazi yakomokaga mu muryango w'Abagerishoni. Wa muryango wari ushinzwe kuba waterura ibintu bigiye. Reka mbabwire ngo Abakohati bagombaga umuryango sorry maze kusoma neza. Hari umuryango n'uwari Abakohati n'uwari bagombaga kuza isanduku bagatwikira byose. Nta Mukohati urebyemo, nta Mugerishoni urebyemo. Bamara gutwikira igitambaro, noneho babandi bashinzwe guterura bakaza bagaterura nta urebyemo. Uwagombaga kureba amatara byerejwe yarapfaga. Uwagombaga kureba mu isanduku y'Uwiteka cyarabyerejwe atari mu bantu batoranyijwe yarapfaga. Hari abagombaga guterura iyo ushinzwe gutera iyo hazaga guterura udashinzwe guterura uyu nawe yarapfaga. Uko Imana nuko yari yarabyoroganije. Nugira ingorane zo koza mu kweka Imana ngo wabikizeho gutyo ufite ingorane nk'iz'abandi bose. Uwarebaga mu isanduku y'Uwiteka atari ushinzwe kurebamo ngo arebe birimo arebe ko byujuje byose byuzuye uyu yarapfaga. Uwateruraga atari ubishinzwe uyu nawe yarapfaga. Uwabazaga nk'igiti cyo kwiterura cyangwa umujishi ngo bayiteruze atari ubishinzwe uyu nawe yarapfaga. Nuko igihe isanduku y'Uwiteka igomba kugaruka abantu baraterana. Dawidi agenda yishimye cyane kuko mwibuka yabyinnye yamara kubyina imyitero ikagwa aha ngaha. Nuko bagera ahantu bahuraga. Hari abantu bikoreye isanduku babishinzwe, hari n'abandi babashoreye nyine ibyabo bitabareba. Ngo bageze ahantu mwumva ukuntu babivuze, bageze mu mbuga ihurirwamo ya Nakoni, uzarambura ukuboko ngo aramire isanduku y'Imana kuko inka zari zitsikiye. Iyi sanduku yari iri ku nka ariko nyine hari abantu bitwaye, hari abantu baziyoboye izo nka. Nuko ngo bagira ahantu barimo bahurira, Usa abona inka zibaye nk'izitsikiye ibirenge, agira imbabazi ngo yumva yuko isanduku y'Uwiteka igiye kugwa hasi, ngo aragenda arambura ukuboko. Ahantu Usa ntabwo yaragize neza. Inka nta bwenge zifite, zihetse isanduku, zigeze ahantu inzira itameze neza barimo bahurira. Inka abonye zitsikiye, Usa arambura ukuboko ngo isanduku y'Uwiteka idakora hasi. Muvandimwe nshuti unyumva kano kanya, ntina amaboko yawe ku isanduku y'Uwiteka. Nuba uzi ko utabitorewe, utahamagariye inshingano yo kurambura ukuboko, niba uzi ko ibintu atari ibyawe ijuru ritabiguhaye, ntina ukuboko kwawe wirambura ukuboko. Nuko uzarambura ukuboko kuramira isanduku y'Imana kuko inka zari zitsikiye, maze uburakari bw'Uwiteka bukongerezwa Uza. Uwiteka mutsinda wamuhoye icyo cyaha cye, agwaho ngaho iruhande rw'isanduku y'Imana. Dawidi ababazwa nuko Uwiteka asumiye Uza, nuko muhimba aho hantu Peresuza na bugingo n'ubu. Uwo munsi Dawidi atinya Uwiteka, nuko aribwira ati isanduku y'Uwiteka yazi iwanjye ite? Dawidi yanga gukuraho isanduku y'Uwiteka ngo ayicyure iwe mu rugo rwe. Dawidi ahubwo ayinyuza hirya, ayicyura mu nzu ya Obededomu umunyegahati. Ahantu nahasomye numva ubushagari rangira ubwoba. Cyakora Imana ni nyembabazi pe, ni nyembabazi. Uza mu bintu yari ashinzwe kwari ugushaka ibintu bigomba guterura isanduku y'Uwiteka. Uzano yari wo mubare we, ntabwo ari umuntu usanzwe, ntabwo ari umuntu wa hafi cyane, ntabwo ari yivanze cyane ngo ave mu kabaraze atangiye kuvuga iby'Imana. Ntabwo yari avuye guhinga cyangwa ari umuntu utamenyerewe, yari umuntu wabariwe mubare we. Mubisome neza, yari umuntu ufite ibyo ashinzwe mu buturo bwera, ufite ibyo agomba kuba akoramo. Ashobora kuba yari umuririmbyi, ashobora kuba yari umwizera, ashobora kuba yari umurayiki,
abona ibintu bitagenda neza, ngo abone inka zitsikiye, arambura ukuboko, mu byumve neza, arambura ukuboko ngo agire ibyaramira, bigatsikira. Arangije Imana uburakari bwo buramukongerezwa, imukubita urushyi, agwa iruhande rw'iyo sanduku. ahantu hasingira ubwoba, hari amagambo ari mu gitabo cya abakurambere n'abahanuzi bavuze kuri Usa. Muyumve neza mwashutimira. Birangora cyane kubabwira page, mwanyihangana ko gusa okay. Abakurambere n'abahanuzi page 491 kuri paragrafe ya 3 n'iya 4. Abakurambere n'abahanuzi page 491 ubwo iki n'igihe isanduku y'Uwiteka yagarukaga. Ariko bageze mu mbuga ihurirwamo ya Nakoni, uzarambura ukuboko kuramira isanduku y'Imana, kuko inka zari zitsikiye, maze uburakari bw'Uwiteka buramukongerezwa. Uwiteka mutsindaho amuhoye icyo cyaha. Ni gusoma Abakurambere n'abahanuzi nawe ni Bibiliya cye. Agwa aho ngaho iruhande rw'isanduku y'Imana. Iyo mbaga y'abantu yari iri mu byishimo, igira ubwoba bwinshi. Dawidi akuka umutima cyane, aratangara, maze yibaza mu mutima we iby'ubutabera bw'Imana. Yari yaraharaniye kubahisha isanduku y'isezerano nk'ikimenyetso cy'uko Imana iri aho hantu. None se kuki icyo kihano giteye ubwoba cyoherejwe kigahindura ibyishimo bikaba agahinda n'umuborogo? Dawidi atekereje yuko kuzana isanduku hafi ye byamuviramo ibyago, yiyemeje kuyireka ikaguma aho yari iri. Nuko bayibonera umwanya hafi aho mu nzu ya Obed Edomu w'umunyagati. Urupfu rwa Uza rwari igihano cy'Imana cyatanzwe kuba kwica itegeko ryayo ryari rizwi neza. Ahantu hasaga cyane mu Abakurambere n'abahanuzi kuri page ya 491 kuri paragrafe ya 5. Urupfu rwa Uza rwari igihano cy'Imana cyatanzwe kuba kwica itegeko ryayo ryari rizwi neza. Uyu munsi abantu bari mu nshingano bazi neza ko atari izabo, bari mu nshingano, bari mu murimo bazi neza ko hari abawushinzwe. Icyo washinzwe nicyo kikureba wafitiwe. Bari mu nshingano, bari mu mirimo bazi neza ko iyi mirimo atari iyabo. Urupfu rwa Uza rwari igihano cy'Imana cyatanzwe kubwo kwica itegeko ryayo ryari rizwi neza. Imana ikoresheje Mose yari yaratanze amabwiriza yihariye yerekeye gutwarwa n'isanduku y'isezerano. Imana yari yarabisobanuye neza, irabyerekana. Imirimo mugomba gukora ni iyi ngiyi baririmbyi, imirimo barayiki mukwiye gukora ni iyi ngiyi, imirimo abapasiteri mukwiye gukora ni iyi ngiyi. Natwe kumva umupasiteri waho ngaho iwacu rwose ati tutareye amaturo twadukoze icyaha, kuko Imana yavuze ko aya maturo ari ay'abashumba berejwe uyu murimo. Yabivuga kano muri Bibiliya biranditswe batariye cyaba ari icyaha, kuko barya ibindi batagenewe. Batariye amaturo, batariye icyaha cumi bakoze icyaha, kuko barya ibindi batagenewe. Ibyabo ni ibyo ngibyo nibyo bagenewe nyine, abashumba ni ibyo ngibyo bagenewe. Imana yari yarabwiye Mose, yari yaratangarije Mose imirimo yo mu buturo bwera ko bweye gukorwa umurongo ku murongo, kimwe kuri kimwe, nta na kimwe giciye ku ruhande. Imana ikoresheje Mose yari yaratanze amabwiriza yihariye yerekeye gutwarwa n'isanduku y'isezerano. Uretse abatambyi bakomokaga kuri Aroni, nta wundi muntu wagombaga gukora kuri iyi sanduku y'Imana cyangwa kuyirebamo ngo afungure. Amabwiriza y'Imana yaraya ngo Abakohati, hamwe n'abasomeye muhibuke, Abakohati babone kuza kuremerwa, ariko ntibagakore ku byera bagapfa. Abatambyi bagombaga gutwikira isanduku y'isezerano, maze Abakohati bakayiterusha imijishi yanyuzwaga mu bifungo byari ku mpande zose z'isanduku y'Imana. Kandi iyo imijishi ntiyakurwagamo, Abagerishomu n'Abamerari bari bashinzwe gutwara imyenda ikoze ihema ndetse
n'imbaho zayo n'inkingi. Mose yabahaye amagare n'ibimasa byo gutwara ibyo bari bashinzwe. Mwabumvisha bagomba gutwara ibintu, bari abamerari. Abakohati bo bagomba kuza bagashyiramo imijishi. Igihe abatambyi bavuga mu muryango wa Aroni bamara gushyira ibintu bigomba kujya mu isanduku byose babishyizemo bigaragara ko birimo, baratwikiraga ngo hatagira umukohati ureba mu isanduku y'Uwiteka. Babishyiramo nabi, babitenga nabi. Icyo cyaha cyajyaga ku babitenze nabi. Ntabwo umukohati yagombaga kuza ngo yivange ngo ibintu ngo byagenze gute. Ntabwo ari inshingano z'umukohati zari zo kuza akinjizamo imijishi, yagombaga guterurwa. Inshingano z'abamerari zari zo kuremerwa ya myenda. N'izo nshingano byari bisobanutse neza umurongo ku murongo wa nshuti we, nta rujijo rwari rurimo. Ariko abakohati ntiyagira icyo abaha, kuko imirimo yabo yo kuremerwa hera yari iyabo, bakabiremerwa ku ntugu. Ubwo ni ukubiterura. Bityo mu gukura isanduku y'isezerano ikaretewumu, hari habayeho kutita ku mabwiriza y'Uwiteka kutajyaga kubabarirwa. Ntabwo Imana yabariye icyaha nk'iki ngiki. Icyaha gishobora kurogoya inama y'agakiza, icyaha gishobora kuba cyarimbura abantu bose, umuntu wese akumva ko inshingano yose yayijyamo. Ntabwo icyaha nk'iki Imana yewe ushaka kukibabarira. Nababwiye ko uza ntabwo ari umuntu usanzwe, yari umuntu wo mubare uzi ibintu by'Imana, uzi amabwiriza. Aba bantu bagiraga amahugurwa buri gihe yo kubabwira inshingano zabo, ibyo kwitondera, ibyo bagomba gukora. Bari abantu baba mu bitabo basoma, n'abantu bahora biga, bazi ibibarira n'ibitabareba. Mu gitabo ntibuka neza baravuze ngo ikindi kintu cyateye uza gukora ibi ngibi, yagira ngo yereke abantu yuko umurimo w'Imana bawushimye batawitayeho, ngo nta kintu abagiye ishuni bitayeho. Abamerari reka rero nubwo inshingano zayo zirangije, yivange no mu zindi, yereke Imana ko ayifitiye impuhwe cyane. Mu gitabo cya Yesaya 6, igihe Yesaya yarimo aboroga yibaza ukuntu umwami Ahaziya wari ukomeye yapfuye, yibaza ukuntu ubwoko bw'Uwiteka bugiye gusigara nta kindi kintu bushoboye ku isi, yibaza ukuntu bizagenda umuntu uzajya aserukira ubwoko bw'Uwiteka, kuko Ahaziya yari amaze gupfa, umwami wari upfuye ari umubembe. Ariko Yesaya agira umutima uhagaze cyane, agira umutima uhagaze. Yesaya 6 yibaza ukuntu bizagenda. Uwiteka agiye kumwereka ngo amwereka mu ijuru intebe z'ubwami zishingwa, abona uzicayeho, izina ry'Imana hafi icyubahiro. Ibi byari bisobanuye yuko nubwo ku isi abantu bose Imana yahaye inshingano bazanga, Uwiteka ayoboye itorero ryayo. Imana yo mu ijuru iyoboye itorero ryayo. Ibi mbivuga nshikamye, mu ntege nkeya, mu busazi bukomeye cyane, mu bintu bimeze nk'ubujiji birimo bikorwa uyu munsi. Imana ihagarara itorero ryayo. Ibi ntabwo byabonye Yesaya wenyine, na Yohana yari amaze igihe kinini cyane. Abantu bose bakoranaga umurimo barabishe, babahoye ubutumwa bwiza. Yohana baramwica biramunanira, birangiye Yohana ajugunywe ku kirwa cya Patimosi. Ahageze aribaza, ninjye wari usigaye, n'abana bari bananiwe kunyica, ninjye wari nyine, none ngera ukuntu banjugunye nanjye ahangaha, aha nzabwiriza nde? Uyu murimo w'Imana uragenda gute? Nuko Yohana arimo agenda yibaza ibyo, hari ku isabato, nuko ngo yumva ijwi rimubwira. Ahindukiye ntihagire umuntu abona, ngo abona igiteko cy'amatabaza, abona ibiteko by'amatabaza 7. Abona amatorero 7 y'amatorero yose, ya matorero yo kuva mu gihe cya Efeso no kugeza mu gihe atazaba kiriho mu gihe cya Laodikiya. Abona amatorero 7, agiye kubona abona hagati yayo uyicayemo asa n'umwana w'intama watambwe. Abona hagati y'ayo matorero hicaye umwana w'intama watambwe. Ikintu cyashimije kandi ikindi, ngo yari afite inyenyeri 7 mu kuboko kwe. Bivuze ngo yari afite izi nyenyeri nk'ababu hepfo basone ngo ni abamarayika batumwa muri itorero. Aba bamarayika batumwa muri itorero, aba babwiriza barimo, ubu buyobozi burimo, byose biri mu maboko y'Uwiteka. Yesu ashimwe. Ibi byose biri mu maboko y'Uwiteka. Akavuyo kose waba ufite kakuzuyemo, ureba ko umurimo w'Imana wangiritse wahindanye, yewe uza itonde cyane, kuko inyenyeri 7, izi nyenyeri 7 ziri mu maboko y'Uwiteka. Iyi nyenyeri atera akavuyo, Uwiteka azi uko arayigenza. Uwiteka azi uko arayigenza, byose mu maboko y'Uwiteka. Kandi uko byanshimishije kumva ngo ni uri hagati y'amatorero 7, Uwiteka niwe abo yapfiriye. Wowe urahagarara ariko ndikubona nawe ugiye gufatira umurimo. Nimvuga ibi ngibi simbihishe,
uko ibintu bigaragara narabivuze no nyabisubiremo biragaragara nk'ibyageze iwa Ndabaga. Nabwiye ko izi nyenyeri zahawe inshingano, izi Uwiteka amaboko, biragaragara ndetse nuko atari inshingano zacu umuntu yakazivanyemo kuko zirimo zirangiza ibintu byinshi. Ariko ntabwo ari umurimo wacu tureba, ntabwo ari umurimo wacu tureba pe, ntabwo ari umurimo wacu tureba mwashuti mwe. Nababwiye ko muri ino minsi abana b'Imana bakwiye kuba bahugiye mu bintu bibiri. Muri ino minsi iheruka abana b'Imana bakwiye kuba bahugiye mu bintu bibiri. Abahawe kubwiriza bakwiye kubwiriza ubutumwa bwa marayika batatu, nimwubahe Imana muyihimbaze, iraguye Babuloni, umuntu yaramyaho igishushanyo. Abo ngabo ni abahawe inshingano yo kubwiriza, batayikoze socabe nta kibazo bayihorere. Noneho abandi batahawe inshingano yo kubwiriza bakwiye kuba bari bateza amatwi ubwo butumwa. Nta wundi mugabane uriho, nta wundi mugabane Uwiteka yashyizeho gukosora ibintu. Umugabane Uwiteka wo gukosora ibintu ni ubuyobozi, nyine ubwo buyobozi nibwo bibishinzwe kubikosora. Butabikosoye iyo ntabwo ari inshingano ya Danieli. Danieli icyo aziyizeye neza nuko Uwiteka muhanze amaso, nuko Uwiteka arimo mukurikirana ku murongo. Danieli ubushake afite bwo kwinjira mu bwami bwanjye ni ubuhe? Intambara afite, ubufasha akeneye ni ubuhe? Reka mbabwire, nta mwana w'Imana uzakenera ubufasha ngo babure kubera ko abayobozi bataye umurongo. Oya, ibyo byo ntabyo. Nta mwana w'Imana uzakenera ubufasha bwamugeza mu ijuru ngo babure kubera ko bataye umurongo. Iyahagurukije umuhanuzi Eliya, igahagurutsa umuhanuzi Yohana, izamuhagurutsa kandi muhe misiyo spesiyale, misiyo idasanzwe kugeho. None se yavuze ngo yakoresha n'amabuye agakora, gusa yari ivuze ngo amasaha ni amagome, nuko ngo arimo yirukanka sinzi. Dawidi n'abantu be bari bateraniye gukora umurimo wera, bityo bagombaga kwinjiramo bafite imitima yishimiye kandi babikunze. Ariko Uwiteka ntiyari kwemera uwo murimo kubera ko utakozwe bakurikije amabwiriza yatanze. Abafilisitiya batari bazi amategeko y'Imana, ubwo basubizaga iyo sanduku muri Isirayeli bari barayishyize ku igare, maze Uwiteka yemera ibyo bakoze. Ariko Abisirayeli bo bari bafite mu ntoki zabo inyandiko yumvikana neza ivuga ubushake bw'Imana muri ibyo. Bityo kutita kuri ayo mabwiriza kwari ugusuzugura Imana. Uza yaguweho n'icyaha gikomeye cyo kwiyegezaho kwica amategeko y'Imana byateye uza guha agaciro gake ukwera kwayo. Niko ibyaha yari agifite atari yarabyicujije, yigerezaho akora ku bimenyetso cy'uko Imana iri aho hantu kandi ari itegeko azi neza ribuzanyijwe. Imana ntiyemera kuyumvira by'igice, nta buryo bwo gukerensa amategeko yayo yemera. Kubw'iteka yaciriwe Uza, Imana yashakaga gucengeza mu mitima y'Abisirayeli bose akamaro ko kumvira ibyo ibasaba badakebakeba. Kubwo gutera abantu kwihana, urupfu rw'uwo muntu umwe rwashoboraga gutuma abantu ibihumbi byinshi badacirwaho iteka. Uyu munsi ikintu cyabaye kuri Usa, umbabarire kidukebure, baraye iki bagenzi banjye, ikintu cyabaye kuri Usa reka kidukebure, muri bagenzi banjye, kuko turambikwaho ibiganza. Bambwiye ko hari n'abandi benshi cyane bari hirya no hino. Ariko inshingano nahawe igihe banembwagaho ibiganza by'abakuru, kuko bafite ubwo burenganzira, bamuhaye ijambo ry'Imana kugira ngo bakubwirize. Reka ndabasoma mu butumwa bwatangijwe ibintu birimo. Dawidi yumva yuko umutima we udatungana muri byose. Abonye urupfu Uza yapfuye, atinya isanduku y'Imana, agira ngo hatagira icyaha cye gituma acirwaho iteka. Ariko Obedomu nubwo yishimye, ariko ahinda umushyitsi, yakira icyo kimenyetso cyera nk'igihamya cy'uko Imana igirira neza abayubaha. Noneho Abisirayeli bose bahanga amaso kuri Obedomu nabo mu rugo rwe bose. Abantu bose bategereza kureba uko bizagenda, kandi Uwitekaho umugisha uwo muryango. None ndimo soma mwashuti mwe, babwira ibintu Uza yakoze. Ntabwo Uwiteka isanduku Uwiteka ko ngo yari iki,
itorero ry'Imana muri ino minsi riragaragaza nk'iryatsikiye rigiye kwitura hasi, riragaragaza nk'iryatsikiye, ndetse urebesheje amaso urabona nta bundi buryo rwose inka yatsikiye igiye kugwa hasi. Hino ukuboko kwawe, hino ukuboko kwawe, kuko itorero ry'Imana riri hagati waripfiriye yicaye hagati arimo ayareba. Rireke rigwe. Noneho mukumva ikintu gikomeye cyane, nguza nubwo yaragiye kwiramira asa n'uguma, nta nubwo yari yerijwe mu mitima. Abantu benshi uyu munsi babarwe n'ibintu birimo bikorwa, babarwe n'ibintu ubuyobozi bw'itorero burimo burindagiramo, batazi barimo barindagiramo nabo. Sorry to say that. Barabona ko ubuyobozi bw'itorero bwamaze guta umurongo, ariko iyo nshingano ikaba ibababaje cyane kurenza uko bakeza gahunda zibareba ubwabo. Ijambo ry'Imana ribabwiye ngo, riravuga ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami bukwiye guhera i Yerusalemu, bukwiye guhera yewe Mana yanjye. Urabona ikibazo gihari cyane ari uko itorero ryamaze kugwa, cyangwa nuko umutima wawe waguye. Ahubwo ikibazo gihari umunyabyaha afite si uko ari mu itorero cyumva ibintu, si uko ari mu itorero akoresha inshingano zaryo neza. Ikibazo gihari uyu munsi umunyabyaha afite gikwiriye kugirwa ku mavi, gikwiriye kwicarirwa mu nzu nta ntacyo kidakemutse, ni ikibazo cy'ukuntu umunyabyaha yakegerana n'Imana. Ni ikibazo cy'ukuntu umunyabyaha yakira urubanza rumutegereje. Ni ikibazo, icyo ni ikibazo gihari cyane, gikomeye cyane. Kuba itorero cyane bibikwigisha ibyo ngibyo, Imana izabibaza we yabishinze. Njyewe icyo yashinze ni ugufata ijambo ry'Imana, nimusanga amategeko y'Imana ibiyahamya, nimusanga amategeko y'Imana ibiyahamya. Naho abo yashinze inshingano babikora uko babyumva. Okay, muhina amaboko yanyu, ukwiye kumenya ikintu ushinzwe wa muvandimwe. Muhina amaboko yanyu. Ntabwo Imana igira tolerance ku cyaha gikozwe n'umuntu ukizi. Ngo abafilisitiya kuko bakiri bazi amategeko, ngo isanduku y'Uwiteka bayitwaye uko bashaka, bakira ku igare igenda ijyanga. Ariko ku muntu usoma, uzi ibikureba n'ibitakureba, uzi ko itorero ari Laodikiya ry'akazu yaze ry'imvange, wagize ngo byakorohera se? Ubwo Uwiteka yaba yarapanze gahunda nabi, yaba yarateguye plan ye nabi, ibintu bikabeho. Imana irera uko yabiteguye, nuko gukwiye kugenda, kandi ko byanze bikunze bizarangira bishobora kiba ka muntu cyera gusa umuntu uzabyihitiramo ngo ngiye nta by'Imana ashaka. Ntago amaraso ya Yesu nyakeneye, ngiye gucungurwa, uyu ni uzarimbuka, ariko uzabishaka wese azakira. Haza benziranye bagendwa, umuntu naho yaba ari umuswa azagerayo. Ntawe kurindagira kwa pasiteri, ntawe gucika intege cyangwa kuyoba kwa pasiteri kwarimbuza ashaka ubugingo buhoraho. Teka nawe bayugawa. Munyemerere nubwa iminota yo kuncika, some no mu butumwa bwatoranyijwe. Ndasoma umugani wa 2 ku butumwa bwatoranyijwe, zamura gataho ngaho. Ndasoma umugani wa 2 ku butumwa bwatoranyijwe. Yego. Ubwaka buzaduka muri twe. Ubwaka buzaduka rwose muri twe. Reka mane some hano ku kindi cyigisho uyu mutumwa bwatoranyijwe. Ahavuga ngo akaga gaterwa n'imitekerereze yo gucekeranya. Akaga gaterwa, ni mutumwa bwatoranyijwe ku cyigisho cya mbere umugani wa 2. Akaga gaterwa n'imitekerereze yo gucekeranya. Igihe cy'akaga gisatira ubwoko bw'Imana. Ahangana ko niyo jambo batangiyeho. Igihe cy'akaga gisatira ubwoko bw'Imana. Ibyo ntitugomba guhora tubibwiriza abantu. Nubwo igihe cy'akaga gisatira ubwoko bw'Imana, bikaba bigaragara ko igihe cy'akaga tugisohoyemo iwe tukirimo. Ibi si ibibwiza bikwiye guhora bibwira ubwoko bw'Imana. Si ibibwiza byo guhora bitambuka buri munsi ngo tubateremo gukangarana, kandi icyo gihe kitaragera. Hagomba kubaho inyeganyezwa mu bwoko bw'Imana koko, ariko si uko kuri konyine kw'iki gihe kigomba kubwirwa amatorero. Kuvugwa bizaturuka ku kwanga ukuri bagejejweho. Nubwo igihe cy'akaga itorero rigiye kwinya mu gihe cy'amakuba, si cyo cyisho cyonyine, ahubwo birakwiye ko hagiye n'ibyigisho, kuko aka kaga byanze bikunze kazafatwa n'abantu birengagije ubundi butumwa. Ubuhe butumwa?
ubuhe butumwa? Niba umuntu ari kuza akangwa buri munsi, uri mu ngorane, uri mu mazi abira, hari ibindi byigisho yari akwiriye kubanza, kuko nibyo bizatuma yinjira muri kano kaga. Hagomba kubaho inyeganyezwa. Abagabura ntibakwiriye kwibwira ko hari ibitekerezo bikomeye by'agatangaza bafite, keretse gusa nibakiriye imiburo, naho ubundi bazasohorwa bave mu murimo, maze abandi bantu bahagaruke bakomeze bazamuke kugeza ku ntsinzi. Umugambi wa Satani ugerwaho neza iyo abantu biruka bakajya imbere ya Yesu, maze bagakora umurimo atigeze abashinga. Amagambo nyasubire mutanga mwayumvisha. Umugambi wa Satani ugerwaho neza iyo abantu biruka bakajya imbere ya Yesu, maze bakora inshingano atigeze abashinga. Wapla ni kimwe n'iyo bakomeza kuba ab'Irahodokiya imeze bakaba akazuyaze, bakibwira ko bakize ari abatunzi ndetse ko ntacyo bakennye. Ayo matsinda yombi abiri ni ibihombo n'ibisitaza. Bamwe mu banyamuhati bagambirira kandi bakagira ubwira bakoresheje umuhati wabo wose. Bakoze ikosa rikomeye cyane, bagerageza gushakisha ikintu kidasanzwe, gitangaje, gikurura bakakigisha abantu, ikintu batekereza ko abandi badasobanukiwe. Nyamara kenshi nabo ubwabo ntibaba bazi icyo bivuga. Bavuga batekeranya ku ijambo ry'Imana, bagatanga ibitekerezo bidafite ireme ryo gufasha ababo ubwabo cyangwa amatorero muri iki gihe. Bashobora gukangura intekerezo, nyamara hari ikibikurikira, kandi ibyo bitekerezo bihinduka imbogamizi. Ukwizera kwitiranywa no gutwarwa n'igihe gito, kandi ibitekerezo byabo bishobora kuyobora intekerezo zabo mu nzira y'ubuyobe. Nimureke iby'ijambo ry'Imana rivuga byumvikane kandi byoroshye, bibe ibitunga intekerezo, kuko uku gutekeranya kw'ibitekerezo bitavugwa neza muri byo ari ukwishyira mu kaga. Biboneka muri undated manuscript cyangwa inyandiko zatoraguwe zanditswe n'intoki za White. Akaga kugaje itorero ryacu muri iki gihe, nk'uko ibintu bidasanzwe byinji mwumva amagambo akomeye cyane. Akaga kugarije itorero ryacu muri iki gihe ni ak'abantu badasanzwe binjizwa mu itorero ibintu by'urujijo mu bizera, maze bakaba mu rungabangabo, bakabura imbaraga no mu gihe bari bazikeneye cyane mu bya mwuka. Hakenewe ubushishozi kugira ngo ibintu bishya kandi bidasanzwe hakenewe imbaraga mu itorero ngo ibintu bishya kandi bidasanzwe bitabangikanywa n'ukuri ko ngo bibe byaba umugabane umwe w'ubutumwa bugomba kwigwa mu kuri muri iki gihe. Ubutumwa twabwirije abatuye isi bugomba gushyirwa ahagaragara. Akaga itorero rifite uyu munsi, akaga ubwoko bw'Imana bufite uyu munsi, ni ibintu bishyashya biza. Umubwiriza akaza agakora ibintu by'agahano, akaza ibitekerezo bishyashya utigeze wiga mu buzima bwawe, utigeze usobanura. Akaza hepfo bavuze ngo hari n'igihe ibi bintu yigisha nawe ubwe aba atabyumva neza, bityo bikaba bisaba ko wakwiye kwitonda. Hano ku kintu gikurikiraho wenda nzasoma ejo nimbona umwanya, bavuze ngo ntihasubire ku byigisho bya kera, ibyigisho byo kwihana ibyaha, kubabarirwa, gukizwa nabyo. Ayo ngiye kuvuga nsoza, reka nsome kuko ndabona iminota yanjye kandi record bayendendera bagora kuyumva. Reka nsome mu butumwa bwatoranyijwe, nsome amagambo makeya cyane ku kintu kivuga ngo ubwaka buzaduka muri twebwe. Ubwo ni ikigisho cya gatatu, ntabwo paje ni kwibona neza. Ubwaka buzaduka rwose muri twe. Ubushukanyi buzaza buteye ku bundi buryo. Iyaba bwashobokaga bwajyaga kuyobya intore ubwazo. Iyaba muri ubwo buhakanyi habonekagamo guhuzagurika kugaragarira buri wese, ndetse n'amagambo atari ay'ukuri, ntabwo amagambo yavuzwe n'umwigisha mukuru yakagombye gukenerwa. Uyu muburo utanzwe bitewe n'ingorane nyinshi kandi zitandukanye zizaduka. Impamvu nashyize ahagaragara ikimenyetso kiburira abantu ko akaga kaje, ni uko kubwo kumurikirwa na Mwuka Wera nkabona ibyo abandi bantu badashobora kuba babona. Ntabwo kuri nge byaba ari ngombwa kuvuga iby'ibihe byo bidasanzwe kandi bikomeye by'ubushukanyi abavandimwe bagomba kwirinda.
ku bwanjye birampagije kubabwira nti mube maso kandi nk'abarinzi b'indahemuka murinde umukumbi w'Imana kugira ngo utemerera rwose abantu bose bavuga bawutumweho n'Imana. niba dukora kugira ngo dutume habaho gutwarwa n'amarangamutima, tuzabona ibyo dushaka byose ndetse birenze n'ibyo dushobora kumenya uko twabyitwaramo. Mubwirize ijambo ry'Imana mutuje kandi mu buryo bwumvikana. Ntabwo tugomba kumva ko gutuma habaho gutwarwa ari uwo murimo wacu. Inshingano yacu ni ukubwiriza ijambo ry'Imana dutuje, ntabwo kuba hari abo ryahindura ari inshingano yacu, ntabwo kuba wabwiriza umuntu akihana ari inshingano yacu. Wowe bwiriza ijambo ry'Imana uko ryanditse banshuti. Filozofi, ubugororangingo bwawe, ikuramitima, ibyo ntabwo ari inshingano yacu. Bwiriza ijambo ry'Imana uko ryanditse, noneho Mwuka Wera usobanura ibintu byose azasobanura umutima w'uryumva. Ntabwo ari ibyacu ngo ukangaranya imitima y'abantu. Murankubaza ikibazo utari wansubiza muvandimwe, muranyikubaza. Icyigisho cyakangaranyije igihugu cyose mu gihe cya Nineve cyari icyigisho kimeze gute? Hasigaye iminsi 40 ikarimbuka. Abantu bihana mu buryo nyabwo bwo kwicisha bugufi. Nowe imyaka 20 yigisha abantu umwe wakihana. Umuntu wari umuhanga ari umukiranutsi. Aya mubyumve neza. Nowe yari umukiranutsi Imana itangira ubuhamya. Yari umukiranutsi mu Isirayeli yamaze kurindagira yose, nowe yari umukiranutsi. Amara imyaka 20 yigisha ntiyarokoramo n'umwe wihana. Yona utarabyumvaga, umugome, umunyeshyari arabwiriza, igihugu cyose kirihana. Gukiza imitima y'abantu ntabwo ari umurimo wacu, ni umurimo Yesu dukoresha. Uko adukoresha rero cyaduhaye, yatubwiye kuvuga ijambo ry'Imana uko nguko riri, uko ryanditse akariko turivuga. Noneho gukiza ni umurimo wa Mwuka Wera. Nk'uko mu gihe cy'ubuturo bwera hari imirimo abakwateri bashinzwe, hakaba imirimo abageshume bashinzwe n'amerari, niko n'ubu ngubu bikoze. Icyacu ni ugusora imbuto tukabiba. Ubutaka kubutegura si umurimo wacu, nta kindi kintu twashobora. Ibidakosotse ntacyo wakora ngo ubikosore, ahubwo nawe uzarangira ubitinda mu bijyana ahandi. Mu gatabo inyandiko z'ibanze nzabasomera mu cyumweru kizaza, baravuze ngo Satani icyo abashaka kwigira umuntu avuye mu ikosa rimwe ahita amukubita mu rindi. Icyaha uretse ukabona ko byishimiye, agutera wita ukora ikindi cyo kubona ko abakiri muri icyo cyaha hari intambwe barushije yuko ahubwo bo bapfuye birangiye. Satani azi ko neza ikosa rimwe rinyuranyije n'ubushake bw'Imana, gahunda imwe inyuranyije n'ubuturo bwera. Satani azi neza ko gahunda imwe inyuranyije n'ubushake bw'Imana ihagije ngo irimbure nyirayo, ihagije ngo umuntu arimbuke. Hano amagambo soza, Mwuka Muziranenge w'Imana wenyine niwe ushobora gutuma habaho ubushyuhe no gukanguka ko mu buryo bwiza. Nimureke Imana ikore kandi umuntu agendera imbere yayo yitonze, yitegereza, ategereje, asenga, ahanze amaso kuri Yesu udatuza, ayobewe kandi ategekwa na Mwuka ari we mucyo w'ubugingo. Ibaruwa yo mu cya 844. Iherezo riregereje. Abana b'umucyo bagomba gukorana umwete bakagumana umurava kugira ngo bayobore abandi ku kwitegura ibihe bikomeye biri imbere yacu, kugira ngo bashobore guhangana n'umubi kuko bemereye Mwuka Muziranenge kugira icyo akora mu mitima yabo. Ibintu bishya kandi bidasanzwe bizakomeza kwaduka kugira ngo biyobore ubwoko bw'Imana mu gukanguka kutari ukukuri. Ibintu bishya kandi bidasanzwe bizakomeza kwaduka buri munsi. Intego yabyo ari yo kuyobora ubwoko bw'Imana mu bintu bitari iby'ukuri. Ububyutse mu by'iyobokamana ndetse n'iterambere riteye amatsiko, nimureke abana b'umucyo bakomeze kujya imbere bahanze amaso yabo gusa kuri Kristo we mucyo w'ubugingo bw'abatuye mu isi. Mumenye ko ikintu cyose cyitwa umucyo w'ukuri kiri mu ijambo ry'Imana ari umucyo, kikaba ari umucyo koko. Uwo mucyo ni ukuri, bituruka mu bwenge bw'Imana, ntabwo ari ibyiganano by'ubuhendanyi bwa Satani. Buri muntu wese w'indahemuka ushikamye kandi ufite umutima umenetse, umucyo uturuka mu bwenge bw'Imana uzamubera itabaza rimurikira ibirenge bye. Bavandimwe, Imana ibahumugisha. Imana y'amahoro yeze rwose. Icyigisho ni kirekire,
ariko bizagenda bisobanuka n'ibindi. Umugambi w'icyigisho nagira ngo abana b'Imana twitonde, twitondere ibintu bigenda byaduka buri munsi bishyashya, ngo ni umucyo ushobora kurindagiza abana b'Imana bakagwa badashaka kubyuka. Ikindi ndimo mvuga, ijambo ry'Imana rirahagije ryonyine ngo riyobore abana b'Imana. Nta muntu uri kubwiriza, nta wundi muntu. Mufate umwanya mwongere mubyige, murebe Imana icyo yavuze ku bintu, aba ari byo muganiraho. Ibintu by'ibisazi byateye umutwe w'abantu muri ino minsi, mwabavandimwe, bijye hasi bigabanuke. Babwiriza bagenzi banyu, barayiki nta yindi gahunda mfite, ntabwo mumeruka rwose, nanjye simperuka. Nihabeho kwitonda, njyewe ngira ubwoba. Impamvu natumye amagambo, ngira ubwoba iyo usanga umwana w'Imana amaze umwaka wose avuga ngo Amerika yakoze ibingibi, papa yavuze ibingibi, Byiringiro Hesoni yakoze ibingibi. Akaba ibyo byigisho biri mu mutima we. Hano badusomeye mu butumwa bw'Imana, si byo byonyine bikenewe. Ibingibi ibyo nubwo bikwiye kwirwa byitabaho, ko nta mwanya byahaba, ko byarahanuye ko bigomba kuba. Ni ibintu biri mu buhanuzi. Ahubwo mubwire abana b'Imana ko twegereje gusohora iwacu. Umwana w'Imana amenye umutima wo kumeze. Ejo nabahaye umwanya munini cyane babwira ngo nta kintu nateguye kindi, ahubwo biriya bibazo none tubitekerezeho. Umutima wawe uhamanye n'Imana, ijambo ry'Imana, ubuhamya yo kugenderaho n'ubwawe cyangwa n'ubwa Danieli yaguhaye. Ufite ibyemezo nashidikanywa yuko Imana ikuzi, ufite ibyemezo nashidikanywa yuko uri mu bantu bategereje. Niyo kibazo ukwiye kuba wibaza uyu munsi, kurenza kwibaza ibyo Daniel arimo akora, kurenza kwibaza ibyo Ewuda runaka arimo akora, kurenza kwibaza n'ubuhanuzi ko ibinyenyeri binini bigomba kugwa, none ko byaguye bigende gute. Mubwire abana b'Imana ko begereje gusohora. Imyitegurire imbanye, kuko ibindi muri bikorwa ni ukurema inzangano, kandi zararemwe nyinshi cyane. Ijambo ry'Imana rirahagije. Cyakora nzahagurutsa umuhanuzi nka Eliya. Reka mbanze wenda mbahe kano kantu, mbabaze wenda muransubize wenda ko mugihe nimero zanjye nkoresha imbuga zigera muri 5, mwanyandikiraho mukambona. WhatsApp mwambona, Facebook, Instagram, ahantu hose mwashakira mwambona, no kuri YouTube mwanyandikira, byakunda muri commentaire. Ko Eliya igihe yarihebye avuga ko nta muhanuzi wundi usigaye, ijuru ryamuhishuye ko hari abandi bantu 4,000 bitapfukamiye Bayali. Abo bantu mu gihe cya Eliya babaga hehe? Hari uwo mwumvisha avuga ajya kubwira habo ibintu nk'ibyo. Ariko Imana ihaye Eliya ubutumwa bw'isipesiyale bushyira habo abandi bahanuzi bari hirya 4,000. Kuki batavugaga? Nta munwa bagiraga. Muvandimwe, menya inshingano Imana yaguhaye, nibyo kubwira abari bose umutumwa bwiza. Kwihana ibyaha no kwibarirwa bikwiye kwigishwa abantu bose haherewe Yerusalemu. Iyi niyo nshingano umwana w'Imana afite mu gihe nk'iki ngiki. Kwihana ibyaha no kwibarirwa bikwiye kwigishwa abantu bose bihereye ku mutima w'umunyabyaha, bihereye kuri njyewe ubwanjye, ibintu bigasobanuka. Namara gusobanukirwa ingingo nkayigisha abandi bagenzi banjye. Ibitari ibyo ngibyo guta umwanya. Dusenge Imana. Urera kandi Imana urakiranuka, ahabwa icyubahiro. Tugushimiye kugira neza ukayigira n'abanyabyaha batayikwiye nkatwe. Tugushimiye kuri Imana y'intabera, Imana itabera, yanga icyaha kandi ikagitangira igihano. Ariko tugushimiye yuko ari nawe murengezi wacu. Ijambo ryawe riratambutse mu buryo bukomeye cyane. Ndinginze ngo ubu twanakoresheje imbaraga nke nakoresheje, imbaraga zawe zikomerezeho, zifatireho, kuko arizo zikora. Ibyanjye bibure, ibyawe bitsinde. Nkuragije imitima y'abana bawe Data. Turashobewe tubuze icyo dukora. Ibintu byabaye byinshi cyane mu mutwe wacu. Twabuze aho duhungira, twabaye nk'abahiriye mu nzu. Twereke umusaraba wa Yesu birahagije. Utugeze i Karuvari, udusobanurire ibyaho ngaho, tubyumve birahagije. Duha umutima wanga icyaha ukagitinya. Duha umutima uzira ishyari n'igomwa. Duha imyiteguro ishyitse Data. Ijambo ryawe ribe umugisha kuri twebwe. Utinde ko ryagira uwo ryarimbuza. Ahatagenze neza utubarire Data kukurera, aho tutavuze ibikwiye utubabarire. Igitondo gitangiye umugisha wo kuri twebwe. Ibyo dusabye twiringiye ko twumva mu izina rya Yesu. Amen.